Ni inyandiko irimo amabwiriza ya filime, ni ikarita iyobora abakora filime. Ese icyo gitekerezo cyawe wacyandika ku buryo abantu bashobora kukireba kuva ku munota wa mbere? Yo ikibazo ntabwo kiba kiri mu bakinnyi, ntabwo ikibazo kiba kiri niba ntacyo scène ihindura mu nkuru ngo ntabicyo. Abanditsi benshi batekereza ko dialogue ari amagambo abantu bavuga. Mu gihe ugiye kwandika dialogue, banza wibaze ibi bibazo: Ni iki uvuga? Ariko uko ntabwo ari ukuri. Character mwiza agomba kuba afite, kuko ufite idea, ariko ntabwo ari ukuri. Short movie ni ubwoko bwa filime wabwo zabyo zimeze gute? Script ikwigisha impamvu igitekerezo cyacu tukabishyira mu bikorwa. Ubu nibwo buryo nakoresheje nandika iyi script.